Iby'urukundo byararangiye ariko kuko akiri umuhanzi nyine kandi umunyamakuru ashobora kuzanyitabaza nyaka nk'ikiganiro interview yasohoye indirimbo ngaragaza ngo sani bazi muri izo ndirimbo ameze kwa kundi yahuye na Sibomana ubuzima burahinduka gero ndimo hano hagati nyine nka papa w'abastari bose ubu hano harimo Shadibu Tom Close ba sani ba bose abastari bose bose byaje kugera mbona noneho mbona atangiye kubyina n'iki mbona atangiye kujya hayi mbona atangiye kwiyambura mbona ibintu birakomeye kugeza igihe yakuyemo imyenda n'ikariso dukomeje kukwifuriza kumererwa neza wowe ukurikiye Maximed TV ahuri hirya no hino ku isi urasuzwa nanjye Boni Buranga tukugerera hirya no hino tukakugezaho amakuru atandukanye mu bice bitandukanye by'ubuzima imyidagaduro imibereho myiza n'ibindi bintu bitandukanye Uyu munsi rero tugiye kuganiriza umuntu uzwi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda mu bijyanye no gukina ikinamico ariko akaba yaranamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga mu minsi yashize kubera kuba mu rukundo n'icyamamare ibyamamare biramenyana bikagendana bikanakundana ndetse bigakomera bikamamara bikagira ku mbuga nkoranyambaga tukabimenya amakuru tukayabagezaho icyakora yaje gutandukana nawe kuri ubu hari ubundi buzima bushya arimo Uwo ninde ni Sibomana Emmanuel mwamenye nka Patrick Murunana uyu munsi niwe tugiye kuganira abahishiye byinshi bitandukanye nkuko mugiye kubikurikira muri iki kiganiro ni mukanya gatoya This is Maximed Maximed This is Maximed Maximed, link up with the world. Aha, tumuhaye ikaze rero Sibomana Emmanuel. Yes, Boni Buranga, mukomere cyane. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza nanjye nishimiye ko mwampaye ikaze kuri Maximed TV. Maximed TV. Maximed TV, yes. Kazi kose. Slogan yacu se? Turavuga ngo Maximed TV. Tukugererayo tukugererayo cyane cyane abantu babakurikiye badukurikiye mu bagererayo ndabona wambaye umupira wanditseho izina ryawe ya iri zina handitseho Sibomana kadomo Emma na izina rya Instagram yanjye nyine abantu bashaka kumfollowinga ni Sibomana kadomo Emma ni Instagram nkoresha hejo akabanditse ngo papa stars nyine papa waba star nyine ni kae ke ufite uburyo bwo kwamamaza ibintu Harimo inyenyeri ni 12 nkuko ziko Yesu yarafite intumwa 12 kagira inkuru rero ngero ndimo hano hagati nyine nka papa w'abastari bose ubu hano harimo Shadibu Tom Close ba sani ba bose abastari bose bose ba noresi bose nyine bakuye muri zino nyenyeri ndi papa waho rero ninde akwise papa w'abastari cyangwa niwe wabyise oya ntabwo nabyise bo ni umunyamakuru bita JP ngirango abenshi bamuzi yakorana na bake John kuko urazi bajya bavuga ko ngo yanafotoye papa papa ntegeze kuza mu Rwanda ngo yaramufotoye sinzi ariko ngo ni papa nyiri ubutungane w'icyo gihe ngo yigeze kuza mu Rwanda ngo yaramufotoye so niwe warenyise rero abibwira abanyamakuru mu yiswe n'umuntu ufite ibi ya nabimusanze bino bintu by'imyidagaduro bimaze imyigiye kirekire abibwira n'andi banyamakuru y'ihoro ry'abanyamakuru by'imyidagaduro nyine babyemeranyaho nyine babona ko mbikwiriye kandi ko kurumva usuye Instagram wanjye hariho nta musaru utasanga hariho mu Rwanda araho hanze kabisa ya kandi umuntu akwisize nuka bafiere yaryo ubu abantu barimo barambwira ati koresha imipira uyiduhe ndimo ndashaka kubyo kinakusanya buri nakuri imipira nyine ikagira ndashaka kuhindukira abantu bakareba nibyanditse inyuma YouTube isoko bw'amamare ya ingiyi hari byegeranye nkora byitwa isoko bw'amamare bigaruka ku makuru y'ibyamamare byamamaye kuri uwo mpuzamahanga ashobora kuba ari umusitari wamamaye kuri uwo mpuzamahanga ashobora kuba ari ahantu urugero Hollywood hari ahantu haba mu myidagaduro nkora ibyegeranyo nk'ubu ngubu bibajije nk'umusitari wo mu Rwanda ukina filime ngo Hollywood ni iki Hollywood ni hehe ngo Hollywood ngo ni nagace nyine ko muri Amerika ngo n'ahantu bakinira filime ibyo byonyine ariko nge ninjiye ibwina ngaragaza kuri udukera bakiye hakorera ubuhinzi n'ubworozi byatangiye gute hari giye mujye mubona abastari bo ku rwego mpuzamahanga ese nibihe ibintu bakora by'umwijima bitari byiza abantu benshi baba batazi na cyane cyane bigaragazwa nabo bita abapaparazzi so ni ibintu bikuye muri by'isoko bw'amari bumaze ngeze ku gice cya 35 ubu ngubu ndimo ndategura icya 36 ya turaza kubigarukaho kubijyanye n'akazi
ukora ka buri munsi gusa yes. Nge nabikunze uburyo ubrandinga izina ryawe uba hantu hose ugeze umuntu ahita bibona ko iyo ari account yawe ya Instagram yes. Kandi penda ndashimira no komeza kumfollowinga bagenda baza kabisa yeah ako kantu ni keza cyane yes. Hanyuma rero twa twabivuze muri introduction tuvuga yuko tujye kwakira umuntu wavuzwe mu rukundo n'icyamamare uyu nguyu mubona hangaha yavuzwe mu rukundo n'uwitwa Sani ndetse barakundanye karahava naye ngiye kuvuga ngo barakundanye ivumbiri ratumuka karahava ikinyarwanda bavuga ko gikenye kubera ko namagambo menshi dukoresha ni namatirano kandi si ikinyarwanda gusa bara n'igiswahili ngo hari amagambo batera mu ntoza mu cyongereza kubera ibihe Afurika nyuzemo by'ubukoroni ibiro nk'ibyo ngibyo mwarakundanye rero na Sani ariko ubu ntabwo mukiri kumwe byararangiye ariko nibyo nabwiraga abantu ntabwo twashwanye ku buryo yanyurano hanyuze umuriro ntabwo araho bihuriye kuko nta wahe mukintu baba ngo runaka ngo yanyiciye umuntu agize gute oya iby'urukundo byararangiye ariko kwa akiri umuhanzi nk'andi umunyamakuru ashaka kuzanyitabaza nyaka nk'ikigano interview yasohoye indirimbo nk'uko nundi mustari yankenera cyase nk'uko nundi muhanzi yankenera nanyaka service nzayimuha kandi ntago naba nkoze nabe ubwo n'ukuvuga ko bya bihe byiza mwagiranye bitaribagirana ku buryo binabaye ngombwa mugahurira ahantu mushobora kongera kuganira mu buryo bwihariye nta bintu byihare nahuriramo nawe twahurira imbere ya mikoro gutya nkuko nahura n'undi musta byarangira nkagira rero reka nkubwire abantu babanye bagakundana bakagirana ibihe byiza bakongera kuvugana shasingiye kukubeshya ntabwo yazungubusa nazanye ka service igendanye mu myidagaduro nyimwime nk'umuhanzi ngende umunyamakuru azanya ikigano ni nkuko nubundi bo haje bavango ngo ngeso niki nkuko nundi muntu wo hanze ashobora kuza mukajya mu bindi ibyo ntawe bihuriye uhuri kuvuga ko service zose Sani azagusa zararangiye cyese izijyana no mu buhanzi nari ngize ngo nizindi zose yakwitabazamo witeguye kuba wamutabara oya ikintu ya ubu ngubu gishobora kuduhuza nawe numuhanzi ndu munyamakuru ashobora gukora nk'indirimbo runaka umuhanzi akuntu byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuhanzi akaranya ka service nkuko yaka nundi munyamakuru wese nkayimpa nkuko nayiha nundi muhanzi wese ni murugo byo nari mbivuze SIBOMANA hari abantu batazi impamvu atandukanye na Sani nubwo wagiye ubivugaho nihe yabaye imbarutso yo gutandukana imbarutso nta yindi yakoze ikiganiro ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko cyo bitango Instagram live yiyambura ubusa nibyo bintu ntabashije kwihanganira ubundi nta zibana zidakomanya amahembe ngo guteguje ngo akubwira ati ngiye gutwika wihangane oya gutwika ibyo gutwika biri kumfasha gupromota indirimbo ya nawe ntekereza ko atari yabiteguye ariko nkurikije ko nkurikije aho nshaka kugera nkurikije na societe turimo tuvugisha kuri y'abanyarwanda no muri Afrika muri rusange ntabwo bikwire ko umukobwa hari ibindi ibyo narihanganiye kandi ibyo nari narabyishyize ku mutwe mvuga nti nzabihindura kandi namaze kubihindura wenda bamurega ngo yambara ibintu bigufiya ngira ngo abantu bakoze akazi ko kumwe nakoze akazi ko kumugira inama ko pe abantu benshi babazi nk'indimbo yakoze kungura na Bruce Melody property muzi ibintu birimo ariko ngira ngo abantu bakurikira status zanjye kuri WhatsApp nakunze kumuposta tutarajwana mu postinga kenshi nibara nka kane mu cyumweru niba ari bisaze bya byanteye ngaragaza nti Sani ndagukunda Sani munyarwanda kazi ariko cyo giye amafuta agambaye makanza agera ku birenge n'amajipo ngaragaza ngo Sani bazi muri zo ndirimbo ameze kwa kundi yahuye na SIBOMANA ubuzima burahinduka ariko SIBOMANA reka nkubwire waruzi yuko iyo wakunze umuntu hari giye wihanganira amadefo ye ukaba wabana nawe ukwari ukitegura kumuhindura wenda gahoro gahoro byakwanguka mwakira ukwari kuko uko wamusanze ni kuri erega none niba yarakoze icyo kintu asanzwe akora cyangwa iki nge nagiye ku na mwa approach nze mbizi byose nibyo byo kwambura ubusa nibiki byose nari mbizi naranabibonaga nubwo mvuga ngo yarahindutse ntabwo umuntu mukuru twahuye turi bakuru si umwana njye sindi umwana ntabwo ajye gutegeka umuntu ngo umushyire iterabwa ngo nutambara ibintu birebire ngo ndahita mbiva mu hoya ahubwo umutishaka ku ruhande kwa mwana Sani rero dore birego bakurega gutya wambara ibintu bigufiya urabona bizatugera ingaruka kuri ejo hazaza abana tuzabyara ibyo ni ibiganiro bihagati yanyu muri babiri nyuma yo kwambara ubusa rero hari ikiganiro mwagiranye ngo umubwire uti warengereye ukuntu byagenze rero nari mvuye kamonyi nari mvuye kamonyi gutabara hari umusore w'umushuti wacu yari yagize ibyago mama we yari yapfuye twaturigeze kamonyi turimo tugaruka I Kigali niho ndavuga nti imodoka twa turimo modoka itari bisi yari imodoka isanzwe ino za Prado zisanzwe oya yari Rava4 ndi inyuma ndanyije mvuga nti uhaye no twagenda ndi kumbuga nkoranyambaga ko ndazikunda cyane urumva kuko zijya zinampa umugati ko buri kintu
gikora mu mugati nk'akazi ugomba kubyubaha ndabana wajya ho di ngiye kuri Instagram ko nanyikunda kumenyera niyo mpamvu nayishyize kuri ku mupira wanje mbona giye live ndaje njyaho iyo najyagaho rero bahitaga bavuga ngo abafana nyine ngo dore ngo umugabo waraje ngo mwake muhikaze muhitwaje ngo aje mu rugo rwe izo ni commentaire z'abafana mbona arimo araganira bisanzwe nyine nta kindi so byaje kugeraho mbona noneho mbona atangiye kubyina niki mbona atangiye kujya hayi mbona atangiye kuyambura mbona ibintu birakomeye kugeza igihe yakuyemo imyenda n'ikariso mpaye nkaya mbona birakomeye so ibyo wumva gumeze utangaho mbo urumva nyine nawe wishyize mu mwanya wanje ubundi ku bantu banzi sinjya nkunda kurakara mba ndi umuntu wimwenyura ko naje gusanga nta mpamvu yo guhura umuntu akambije agahanga n'iki ariko icyo gihe sinzi ukuntu kurakara ahantu byaturutse ubundi bintu ubundi bura niyo umuntu agiye gusara cyase agiye no kwiyahura bona niyo mpamvu njya mbwira abantu nubwo n'umuntu yiyahuye cyase yabigeje bikanga buriya ubu umuntu babwamuvuyemo abayanze abantu nawe yiyanze agafata icyemezo kitari cyo ahubwo abantu badukurikiye nubwo n'umuntu oya icyo navugaga niba bona umuntu agiye kwiyahura bajye bamutangira atari kuko abatakira umuntu kuri byo byasanire rero sasa nahuye n'igitutu nifite mu bwanje kuri njyewe ibintu nabonaga ntabasha kwakira mbona abankurikira nyine bamukurikiye bagakora screenshot banyoherereza cyo gihe ndibuka ko iri live nakiri utuvideo nka 50 na screenshot z'amafoto utuvideo na bakora screenshot utuvideo twa kuri ntuza kuri Instagram ugiye ubibona bafata ba recording a video n'amafoto ibintu byinshi cyane bambwira hey uyu mugore wabuze abakobwa ibi n'ibiki shitani demon ibintu byinshi ntanasubiramo nanjye urumva nkahita njya kuri WhatsApp nkamwandikira ibi n'ibiki nkanamurogoya kuba bafite telefone nyinshi mbona ntari kubibona ndangije ndatuza nyine ntibero rwaje avuyeho rero asanga birumvikana mu murongo mubi yari arimo hari abamushyigikiraga nyine ngo oye twika manura zamura urumva ariko ibyo bikamba bazahara abamushoraga abamurakara abamutuka nyine ni miranje nyine abafite nimero ye baba bamutuka n'iki so ntuzirangiye ya live irangiye nyine aguye agacuho agiye kuri WhatsApp asanga nyine mu bantu barakaye n'iki asa nanjye ndimo urumva ahita amamagara kuri video call amamagaye sinatega amatwi umuntu umva ikintu ashaka kumbwira nahise musanganiza uburakari nyine nari narakaye ari byo njye niboneye n'igitutu cy'abandi inyuma abari kunyandikira we biki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo duhuje amaso navuga ni rero ibintu wakoze byambabaje n'iki n'iki impamvu mbanje kubikubwira nirinze kuzabyumva hanze ahangaha atari mbanje kubibwira ntinjye kubishyira ku mbuga nkoranyambaga mvuge ko ndangizanyije nawe impamvu mbanje kubikubwira nuko nagukundaga cyase nkubaha ibintu nk'ibyo ngibyo atangiye kumbwira anirwa kuvuga numva ikintu gakiraje n'iki kumva hari kuri video call nyine murebana ari Nairobi ngende i Kigali nuko duhuje amaso mbona marira atangiye kuzenga mu maso nyine nanjye umva meze nk'uri gushaka kwisobanura ku gitutu kindi nyuma kuri audience n'abafana n'abakunzi n'abantu basanzwe banzi n'iki mpita nkupa nyine ntumvise ikintu namubwire ko nawe yagiye kuvuga ikintu gakirazananirwa kuvuga mpita njya kunoza kuri status ndakompoza ibintu nk'ibyo kuva uyu munsi se ntakiri sheri wanjye ibya nyine nawe birangira ahangaha ibyakoze ntarohera ibintu nk'ibyo ngibyo kwiyegisikiza ndasharinga ahantu henshi hashoboka nibwo interview zatangiye gusakara abantu bambaza nyine ndabasobanurira ya ubwo byahise birangiriraho nta byahise birangira hari ikindi gihe nongiye guhura nawe ariko duhure online ariko sinje nta ruhare nari mbifitemo ariko naketse ko yagambanye n'uwo munyamakuru twabaye muri interview nk'uko ngundi kumwe nawe gutya imbere ya kamera none barambaza sinibanga ni nuriya musore n'umusore n'umugabo ngubu afite umugore w'umuzungu yarabyaye uba mwita Sandre Justin ngirango uramuzi yahoze ari manager wa Miss Popularity 2018 mwise neza Josiane ni 2018 cyangwa 2019 so mwise neza Josiane so manager wari manager we so turaganira bisaye nkuko nguko ngiye kumva n'umwanga se ngo buriya ngo witegwe ngo kumuhimba bazira ngo witegwe kumubabara ntitangiye gusobanura n'iki n'iki ngo kandi ngo namaze kumuhamagara kirango ni buraga no kwivugira nyine byo gutwika byinjya mu mvanzanga mbona yamuhamagaye ngiye kumva numva ijwi rya Hasane se ni bikira ndarebye gutya mbona ifoto yiraje atangira kukwisobanura kuza neza azana ibintu bidafite umutwe n'ikibuno mpita
abantu ntibangambanira abantu buni hari kata barimo kuvuga ngo wowe wageza aho umva utagishoboye kumubabarira bona nta kintu ntabwo navuga nta muntu nanga nasane si mwanga nta ndugwa ngo sinamubona naramubabarira nubwo ategeza nsaba imbabazi yagiye azasha kuzinsaba nyize mu banyamakuru no mu bafana n'iki ntabwo ngende naramubabariye naramubabariye kuki sudasubirana oya ibyo ngibye nabivuye ibyo kuvuga ngo n'iki n'iki oya ngende nta muntu umwe nakushyira mu mutwe wanjye n'ese ubu ngubunzi kubayeho nzukuru yabayeho ni buri muntu afite ukuntu abayeho kandi n'Imana twese tubeshejeho ntabwo najya kuvuga rero ngo ndishyira umuntu nta muntu umwe nishyira mu nishaka ko umutima wanjye wera kuko naje gusanga ino si ni gatebe gatoki ariko buriya nta mutima w'umugabo wababaje kuko nzi ko sani bavuga ko yari afite umugabo ayo makuru nyine abantu nagiye nyumva ariko sani twaraganiriye kuko nuko ntavuze hano twahuriye ibyo hari ibintu nanjye najyaga numva pe najyaga numva ngo amaparete mafite ngo amafaranga afite bamwe bati yayibye umuzungu abandi bavuga ibintu byinshi bitandukanye ariko nkikundana nawe hari igihe buriya iyo utarahabwa kwicara mu nzu y'umuntu cyangwa se mu kibanza cy'umutima w'umuntu hari ukuntu wicaza ikibuno kimwe nyine ukicara udashyitse ariko hagiye uvuga uti noneho ubungubu nabivuga tugashwana kamba ucyumbaje ibyo bintu hari igihe cyageze noneho ndavuga ngo ngomba kumubaza noneho sasa ndabari rero kubavuga ngo amafaranga ufite ngo wayakuye aha n'aha arabavuga inzira mbi n'ibindi ntagiye kurondora n'iki ibindi ngo umugabo w'umuzungu byose aransobanurira gusa yambwiye ko afite umwana kandi umwana nyine ni nkuko nyine hanze aha ngaha hari abantu bita bafiye mere ubwo abahungu niba ari ba gariso pere ntabwo mbizi so hambwira ko afite umwana nawe amumperezantaho ariko umwana we ntabwo twigeze duhura amaso ku maso yamumperezantaho kuri onirani kuri videwo nyine tukavugana n'iki so ngira ngo afite n'umugambi ko azaba Miss Rwanda 2026 na 2027 gutyo so ibivugwa nyine abantu bavuga ibyo bashatse ariko njye ukuri nemera nuko mbwiwe na nyiri ubwite kandi akamana facts ya okay noneho rero ubu ngubu uri mu rukundo niyo makuru dufite ariko nguri mu rukundo noneho n'umuzungukazi ya umuzungukazi ngira ngo hari umuzungu na postinze kuri Instagram yange ngira ngo mwahesura sinayiberetse Instagram ni Sibomana akadomo Emma mane ebyiri Sibomana akadomo Emma so bagiye bashaka kubona umuzungu gutya rero wishaka umuzungukazi ya bo urukundo garujya rushaka urukundo ntago wajya kuvuga ngo ukina ngo iki urukundo rwawe ruri mu kihe gihugu ubu ngubu ni muri Australia ariko mbo usara ntago ariho ruziritse kubera ko urumva ushaka gusanga ari umunya Australia nandi umunyarwanda tugahurira Amerika cyangwa tugahurira mu Rwanda isi yabaye umudugudu urabizi kubera ikoranabuhanga kubera interineti n'iki ariko hari ikintu ntishimiye ni byiza ko ibintu byose umuntu abivugaho nimba ngaragaje ndavuga wenda bamwe mu bantu bankurikira cyangwa se bazi Sibomana n'iki hari inkuru nyine zagiye zivuga nk'uko bavuga byasane n'iki abantu bagiye kunteranya kuri ra muzungu bazana ngo sibo bansebya ngo Sibomana ngo sani ngo yashakanye ngo yabanye ngo n'indaya n'iki ngo mureke ngo nyikundira n'iki urumva bakajya kunteranya kuri ra muzungu gye byarambabaje bano yabana avugaga nibiri byo bakavuga eta ube guko byagenze akabari inkuru ko yagenze ariko noneho hari abasore batari serious kujya gutereta umukobwa witwaje gusebya undi musore nimba bamukunze umugore n'umukobwa naramwe expose urumva ndamugaragaza banyura muri DM muri Instagram ramwandikira batangira bamubwira n'iki kandi abo bantu bazi ko ntabazi yampaye screenshot zabo byose ndabizi urumva bazi ko arabazi baba andi mwese mukora ibyo ngibyo mugashaka gusahurira mu nduru kandi birengagiza ko ibya nge na Sani nari narabimubwiye kuko hari inkuru zageze inyene ko ziri mu cyongereza ko mbo ntabwo azi ikinyarwanda urenze ashaka kuzakimwigisha urumva ariko inkuru ziri mu cyongereza byose yari yarazisomye byose nagejeje kubimusobanurira byose n'iki ni byiza kunyuza ibintu mu mucyo bari rero bajya kunsebya n'iki ntabwo ari ibyo kameme ariko Siboma tutarasobanura byinshi kuri uwo mukunzi mushya wumva ufite urukundo rw'ukuri mu mutima urukundo rw'ukuri cyangwa urukundo rw'ukuri n'uruhe oya wowe tu wowe yes urukundo mbaye reka mbisobanuro hari urukundo rw'umugabo n'umugore n'urukundo rwa rusange urw'umugabo n'ubwo ndarufite kandi n'ubusanzwe njye nkunda abantu iyo umuntu aje ndavuga urukundo rw'umugabo n'umugore rugamije neza ona ntafite imyaka yo mfite reka nkubwire imyaka mfite navutse ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri muri 1985 mu nshere mfite imyaka 35 n'amezi 8 n'igice
urumva se wende ubivuze mfite imyaka 18 nabyumva pe nakumva impamvu ndi kukubaza ibyo mu minsi yashize abastari batandukanye bo mu Rwanda bagiye bavugwaho gutereta bitwa ba diaspora urumva nesora numu diaspora narimereye kuba diaspora ngira ngo ba diaspora n'abanyarwanda baba hanze n'abanyarwanda baba hanze akenshi bakaba bakurikiye iki amafaranga None wowe ntabwo wateretse mu diaspora none wateretse umwene gihugu urumva none ni kurundi rwego rwejuru cyane aho ni aba wishakira inoti cyangwa se kujya hanze cyangwa ibindi bintu kukoreka nk'ubwire hari abantu bakubona hano ku mbuga nkoranyambaga bakavuga ati ariko ubundi uyu muntu ibyasa ni byari serious ibyo uyu muntu biri serious wowe duhukuri dore uri imbere ya kamera Maximed wumva ari ibyo bifite gahunda burangiye ikintu nkora nge nkora kuko nge ni wango nge nimba nshonje nge ubuzi ko nshonje kandi mba ntari nge ubuzi uyu munsi ndararira iki ndakivana hehe bego muri no simbe gumuntu ari menya sibyo ariko wakwimenya wagira ntiwabuza abantu ko iyo twaba expose yo bayo mu star umuntu wese agufite access kuko uva icyo yishakiye hari n'abantu bajya bamvuga muri bisi kwa steri nge nkunda kwitegera bisi nta modoka mfite urumva noneho nkunda kwiyambarira umupira wa jumper imipira jumper afite itandukanye yango nubwo naje ngufite nuko utari kuri kamera nkaba niyambare nagapfukamunwa muri bino bihe birumvikana kubera kwirinda COVID-19 namba umupira w'ingofero nka ninjoro rero urunana ruvuyemo abantu bagatangira kumvuga ibintu no amprise bakavuga n'ibintu bitari byo nukuvuga ngo rero yubaye umustari ubaye icyamamare yubaye umuntu uri expose umuntu wese afite access kukuvugaho ibyo yishakiye n'uburenganzira bwa buri muntu wese kuvuga ibyo yishakiye niki ariko kuri kwawe nuko wumva ari ibintu bifite n'ese reka nkubaze ubu se dore wowe ufite impeta ufite umuryango sibyo ubu se njyewe imyaka sinyifite n'ese ngo ntegereje kuzamera amahembe ntegereza kuko ndi mu mwanya wabyo nuko wenda abantu bashaka kumfatira mu gatebo kamwe n'abandi bande bagiye bumva n'iki ngo ba diaspora n'iki no kubuse hari abakobwa bashatse kugira bumvise ngo nkitandukana na sani bamwe bashaka kuzana ngo dukundane ngo banjyane muri Amerika ndabwandi rero dukunanye kwanzane muri Amerika reka nkubwize ko ntabwo hari urukundo byiza bwo twa byizi kunanye n'umuntu wenda haba amahirwe yo kwagura imipaka kwinjana muri Amerika buraye niki izi n'izindi chances zigenda ziboneka ariko bitabaye inyambere ngo naza kuzana muri Amerika no rwahita rusenya kuri ngurwo kandi ntago nta muntu wifuza kubaka nimba ufite target kubaka etage y'inzu esheshatu zigerekeranyije nta muntu wifuza kubaka bisenyuka tuvugisha ukuri umukunzi wawe mushya yitwa nde mwamenyanye mute Oya yitwa Jasmine ndavuga rimwe rindi baresanga kuri Instagram mu following Hano na Sibomana kadomo ema umva amafoto ye murayasangaho nimujyeho nawe murayasangaho ngiye ngo ubu ngubu ari no kudufasha kwamaza kino gitaramo kigiye kuzaba kiri gutegura na EAP urakibona nawe yarapostinze urumva ashyigikiye iby'u Rwanda n'ishyigikiye umugabo urumva arashyigikiye urumva so abantu rero ni ukuvuga ngo bashaka kumufollowinga icyase bakanamubona n'iki naranamutaginze icyo urumvaje ngo detail n'iki nirinze kuzitangaza mu itangazamakuru kuko detail nyinshi nagiye nzitanga nkiri kumwe na Sani nabonye izangizeho ingaruka mbona ko ibyiza ni ukugaragaza uwo turi kumwe umukunzi mfite ariko detaye ngo twahuye gute n'iki baca mu gikari nagize ubwoba ariko bariya bwo amahirwe mfite nuko abazungu rega nabinjemo mbazi kubera ko natangiye kumenya n'abazungu za 2013 abaza mu Rwanda abanyamerika abanyaburayi n'iki nzi ibyo banganze ibyo bakunda ntibakunda umuntu w'indimi ebyiri bakunda ibintu binyuze mu mucyo banga umuntu wica gahunda n'iki yaso ibyo ngibyo rero ndumva ntabwo byantungura none reka nkubaze Emma kuri hano mu Rwanda kuri icyamamare ukaba ufite ibihumbi n'ibihumbagiza byiteguye kuba byajya mu rukundo nawe kuki wahisemo umuntu wiyo ibwota masimbi mutazajya mubonana bihagije ngo mwinjoyinge mwumve ko ubuzima bumeze neza oya none se kwenjoyinga icyambere buriya umusore n'umukobwa bakundana by'ukuri intego nyamukuru kandi nge nicyo nshyira imbere ntago ari byo abandi bakeka ngo kwinezeza na cyane kose umugore wanjye ubu tuvugana si turajya imbere y'amategeko buri umuntu mwita umugore wanjye nubwo nasanzwe kama dupanga
ubukwe yaratara umugore wanje hari byo abantu benshi babatekereza nyine umuntu wese afite jijema ye ariko abantu bibuke ko iyo bigeze bigeze ku rwego bikazamo analyse ubusesenguzi n'iki kageraho umuntu acimanza abantu bibuke ko gucimanza ari cyaha sibyo so umuntu avuga ibyo yishakiye naho urukundo rw'ukuri nyine dutegereje ku gihe nyine kizaba nyine imana yabishima nyine ku imana ishobora no kutanabishima kuko umuntu arateganya imana igasohoka nyine navuze ni nirinze kujya muri detaye detaye natanze kubgasana nakuye misomo okay ari kurifuza rwose kumwambika impeta nawe akakubyarira kana kakametisi ya bo nawe mbo nta watinya kubivuga ni byiza kubivuga nawe afite umwana ungana n'uwasani afite umukobwa weneraza kumukwereka ariko turaza gusanga abantu kunda bose baba bajya kugirana isano inzobe cyangwa umuzungu kuba bafite umwana wenda biraza gusanga bifite oya mbo ariko icyo navugaga harayemo abantu bajya babambira ngo sane n'imwange ngo nimureke ngo afite umwana ntekeza ko we ntabwo wanga umuntu ufite umwana wenda aho hashaka kuvuga ikibazo tuvugisha kure hari ukuntu bamwe muri bashiki bacu reka mbivugaho bijya bibaho urumva agakunda umuhungu akanunda n'umuhungu afite umwana n'abasore babikora ugasanga umusore afite umwana kwa mama we n'umukobwa afite umwana kwa nyirakuru cyase kwandi nande gutyo akabiguhisha hari nabo nge nibyo nge mpagazeho urumva hari umuntu ngiye nigeze kubera mu nzu umugore yarahisha umugabo umwana urumva umwana amaze kugira imyaka nka 13 n'iki araza akaza yita mama we mama wacu ibintu nk'ibyo ngibyo ariko agacika aho ngo mama n'iki byaje kurangira ashwanye n'umugabo baratandukanye so iyo ni inkuni byabaye n'urugero nari nguha so kumukobwa cyangwa umusore yavuga ko afite umwana bibwiriro bakundana ni byiza umwana n'umugisha ariko none kubimuhisha nyuma kazabivumbura byanze bikunze nta muntu ari kintu umuntu atihanganira mwabana mu makimbirane n'icyo ariko ntago ari byiza garagara ukuri hari umuntu hari agaposte nabonye kuri social media bavuga ngo igaragaza ukuri uzagira inshuti nke ariko nzima urimo urabyumva kuruta kugira inshuti z'ikigare gira igaragaza ukuri nimba wanga ibintu ndabyanga ubikunda ndabikura n'iki uzagira inshuti nke ariko nzima Yes nguwo SIBOMANA Emmanuel akaba azwi cyane mu runana ukina witwa Patrick umusore w'ikirara muri Nyarurembo ushuruka abakobwa n'iki buri aburara ntabwo bujya bwukurikirana mu buzima busanzwe abantu bakakunda muri ni mikino ira ni mikino ariko abantu bo nkabo ngo barabitekereza nyine abumva ko ari ko umuntu ameze mu buzima bwa buri munsi nyine umuntu nyine ni umuntu n'icyo bita theatre nyine ni ukwigisha ni nka filime use uzabona umuntu waryamenye n'umuntu muri kuburira muri filime hakintu mbwira abantu nda nko muri filime sindi umuvugizi w'abakina filime ariko bakuye kumenya ko muri yubona umusore n'umukobwa cyangwa umugabo n'umugore bari mu buri barya muri filime muri kirya cyumba haba hari abantu tabara haba hari bari abantu babiri baryamye haba hari umuntu uri kuri kamera haba hari nka kamera zirenze imwe haba hari umuntu abantu bafite amatara iburyo n'ibumoso haba hari director umva script writer abanditse iki haba abantu benshi ketse ndabo n'uwundi nda kubwa umubiri n'iki babipanze nyuma bakazahura undi munsi ariko hari ntibyashoboka ira ni filme nyine na theatre nyine nuko mukanya bigeze ukomoza ku kintu uravuga uti nta modoka ufite nanese mbeshye ariko mu rugo reka nkubwire mu kwizera mu rugo afite ko nta kintu nigeze gutora ndiho ndagenda muri iyi natoye ko nta kintu yirangisha iburanyirayo ubwo ngubwo rero harabura imodoka gusa kugeza ufite kontake mbita kontake kugeza ufite kontake harabura imodoka gusa urumva ko ari mu cyerekezo cyiza ariko niyo natoye bo ntegerere ko wenda haza ndavuga ni ubundi najyaga nyigendera kumfunguza sinzi mpamvu ntayizanye none kuri umustari ukaba uvuga ko ugenda wumva amakomenteri y'abantu ubwo bwamamare ubu managinga gute imibereho yawe ibimeze ite ubwo ntibigutera complexe kujya mu bantu mu masoko guhaha mu marestora urumva uzwi kuri izo gahunda za sani uzwi kuri ibyo biganiro utambutsa uzwi ku ni byinshi mu bijyanye n'urunana ubunyamakuru n'ibindi bintu ibyo bintu biba bimeze bite ubyitwara mute sha nyine urumva mbo icyamije nahisemo kuba ngiyewe na buriya umwambaro wundi uravuna ku bantu basenga cyase bajya basoma bibiliya hari umuntu wasuzugurwaga abantu batamwemera ariko Imana imwemera bita Dawidi Dawidi yagiye kurwana na Goliyati
bamuhango imyambaro ngo ituma ngo ikomeye nyine bajyana ku rugamba arangije byambe biramuremerera arangije abikuramo yambara imyenda yisanzwe ajyana amabuye kuba ariyo arwanisha so nange rero ntabwo nifuza ko namera nk'abandi nge nshaka kubaho ukwanjye nyine urumva kandi singira umuntu mbangamira n'iki urumva haruvuga ngo ngo umusari ngo nuwihisha n'iki why nimba nyine nafite ubushobozi bwo kugura imodoka ntayo mfite ubu waje nyamirambo ukagira chapati n'udushyimbo oya ariko nanone ndareka nkubwire ibyo umunyarwanda wese utari umustari yakora umunyarwanda muri rusange wihesha agaciro ibyo yakora nange nabikora kuko ubundi mu muco w'abanyarwanda ntabwo umuco w'abanyarwanda ntabwo ari byiza kugenda ugenda ugura imineke ugenda urya incugu mu nzira hehe n'ubunyobwa n'iki nubwo utari umustari muri restaurant cyangwa nese hari ikibazo kirimo nta kibazo kirimo gusa nanone njyewe nje oya dore cyangwa ngenderaho icyo ngenderaho ndanabantu bafite ama restaurant ntibatabyumva nabi nje mfite ibyo ngenderaho nta ibyo ubusa byo bivaneho ibyo ngenderaho ndeba abantu bafite isuku urumva ariyo ibyo I don't care none se nje nima shonje nta ubizi ninanga kurya ngo batambona niki bakakubona noneho waguye hasi kwera inzara uvuga ngo hano ndaza kurya ningera hehe urumva kwitura hasi ntabwo baragufotora bavuga ati dore kumbuga nkoranya ba monster ishwe n'inzara ibyiza rero nima mfite amafaranga aho nabisanga bihari nabirya ariko nanone bipfa kuba bifite isuku nge nita ku kintu kijya munda yange harano bafite isuku ntacyo bintwaye kuba umuntu muri Kigali cyase muri nosi umuntu wese arimenye cyase kareba ibyo no kuvanga ngo batambo nango ni akazi kabo ko umuntu areba ibye utandukanye na bamwe mu bastari tubona hano mu Rwanda kabisa bifunga ugasanga afite izina riri hejuru mu mufuka nta kintu kirimo gihambaye n'amafaranga yaranabuze ariko noneho ugasanga ebane yarabyimbye ntiwapfa kumubona ariko nk'ubu cyangwa se ugasanga nk'ubu wenda nka twanamutumira ntanaze wenda urugero bo nange hari umuntu natumiye ko nge ndo umunyamakuru hari umuntu natumiye nyine ndamubwira nti rero ndashaka ikiganiro ndashaka ikihe ndashaka icyo gushyira kuri YouTube ya icyo gihe aravanga nyine ngo mino misi bo harababanje kumbwira ngo muri no misi ngo ntidushaka ngo gutrendinga urumva ijambo yambwiye ngo ntidushaka gutrendinga yakoje iryo terime ngo mino misi ngo ntidushaka gutrendinga ngo tuzakubira mu mezi nk'atatu ngo turimo turateganya kuzasohora ngo indirimbo n'iki nese kuzaba wazisohoye uzaba unkeneye kuki bungiye ngo ukeneye ukaba utabyumva nyine ndabihora nyine gusa ntago ari byiza ubivugaho iki kuri abo bastari babayeho mu buzima butajyanye n'izina ryabo bakora iki icyo bagomba gukora ni ugushyira agapira hasi bagatuza urumva bakagaragara bo nyine kuko arisha nyine ushobora gusanga usohoye album n'ikifite umuhanzi ugukunda nyine yarangiza nyine akaba aribwo mwanya kubonye akaba felicitation wakoze neza urumva ya sinzi rero niba hari ijambo wavuga dusoza icyo wabwira abadukurikiye kubijyanye n'imishinga yawe haba mu itangazamakuru icyo nabanza kuvuga no kugushimira Boni Buranga na kameramani ndetse na Maximed TV nyine kwa mwangira ikizere mukantumira ikindi mu byukuri mugumye mu gukunde Patrick wo mu runana nyine mbagezaho ibintu byiza hari abandi benda batari bazi ko ndi mu itorero ndamutsa rya radio za radio Rwanda aho mujye mwumva ikinamico kwa kabiri 2:45 ariko ho duhabwa amazina atandukanye urumva mudukurikire ikindi umuntu ushaka kumpa igitekerezo rezo yanyandikira kuri Instagram yange ngiyisibomana kadomoyema muri biography hariho nimirange ya WhatsApp ushaka kunyandikira tugahana ibitekerezo aha bagakorana subscribe kuri channel yawe channel yange ubu ngubu tuvugana imbere yitwa gisoko bw'amare ko ndarimo ndashaka gushaka izina rya nyaryo ubona abanyisubije amazina nge Sibomana Emmanuel bashaka kubona ibigano byanjye ariko ndimo ndashaka izina rya nyaryo nzagira utanzaza ndibabwira ariko ubu yitwa Sibomana Emmanuel ya turagushimiye cyane rero twizere ko n'ubutani nitugutumira ya ikindi banakore subscribe YouTube channel Maximed TV banakore bakande kunyenye kunuza kunzogera ya ikindi mwe urana mamukoze kinyemwuga harano nge nenga hano bajya bafite za YouTube agakora makuru akavuga kuri Sibomana atamutumiye nti yamubajije nti yanamuhamagaye n'iki nta muntu njye nanga kwita rwasanga nta agisa abariranya tu ariko nkuko mamukoze kinyemwuga mukabaza umuntu atangaza makuru yivugiye umushere naza mu Rwanda uzatubwire inza babwira kabisa gusa nyine kuri ako atavuga ataramenye ikinyarwanda muzamukosha mu cyongereza nta kibazo murakoze yes turabashimiye cyane rero mwari kumwe nanjye Boni Buranga mbifurize kugubwa neza shimire Jazo kuri kamera mukomeze gukanda subscribe no gusharinga no gukora like byose ni byiza imbere birahari kandi bizarushaho kuba byiza kurushaho.